Chérie, narakubwiye ko nzakwakiriza agakoma. Chérie, uri mu biki? Nshaka kwituma. Mu gihe cyo kwiyakira ngo ushaka kwituma? Nshaka kwituma nyine. Ese wavuye iwanyu utitumye? Ntabwo nitumye. Nese iki gikoma ntabwo turi bukinywe? Turakinywa nyine mvuye kwituma. Inya ryawe nawe rero, wajya uva iwanyu neza. Ntese ukuntu yabigira isaha. Umva nkubwire, ndaje kanjye kwituma. Umunota umwe. Ahubwo urumva igikoma ntukimare. Umwe n'umumare muri wese. Ntabwo ninda, urumva? Umwe n'umumare muri wese. Igikoma ntukimare. Agera ngaho wagiye gufungura agakoma ngo ugiye kunywa. Akoresheje ibintu ntabwo mba mbyumva rwose. Ngiye mba nangiye kujya muri mood, tugiye kunywa agakoma ngo ugiye kuri wese. Ni ukuri numva nshaka kujya kuri toyi, ubwo se urumva naguma aha ngaha kandi nakubye? Ubwo rero genda mu kanya utawe. Mbe ngiye, ndaje. Ndabanza. Nagutanze, kagenda kambanze, reka ngajye mugenda amasegonda apfuye amasegonda. Babacığım. Ese umuntu wagiyemo afite ibiro 100? None se man. None Uzi ukuntu yagiyemo angana? None ko mbona wagira ngo Kigurira Imana. uriya muntu usohotsemo, uzi ko mbona nta n'ibiro 20 afite, cyangwa harimo babiri sha? Reba neza man. Hagiyemo Reba neza. Ese hagiyemo, leta ijyamo abantu babiri? Hagiyemo neza, reba umuntu. neza. Cyangwa ubwo reba, none se ubwo bibaho? Reba ukuntu asohotsemo angana. Ntabwo Nta nabyemera wundi neza. muntu urimo, nta wundi muntu urimo. Ese bibaho gute? Man, nawe Uzi uri ukuntu yagiyemo angana? None se njyewe namuboneye. Siko wajyana None se ibiro umuntu 20 ntabyo bafite man. Baba we, mbese ibiro 5 byo birimo? Reka, reka, reka. Imana, namwe namugakabya. 2 Ariko n'inusu, namwe man. murabibona ko umuntu wagiyemo si we usohotsemo. Ako se bishoboka gute aho? Oya, urambeshya. Baba we, baba we. Ibiro 2.5. None se Chérie, naje. Ubundi Ese chérie, aka kanya uranyibagiwe? Njye nawe tuziranye hehe? Ese chérie, Nawe ahantu tuziranye? Ntabwo mu kanya twari twicaranye? Njye nicaranye, ariko abasazi, njye nicaranye nawe hano? Simvuye hano nkubwiye ko ngiye kuri toilette? Ni mu kibizu ahubwo si ikanzu yikuye hehe? Nakurenganya, ni uku mbayeho, iyo nitumye ndananuka. Iyo ngiye muri toilette nkituma ndananuka. Chérie, ni wowe cyangwa Njyewe mama kibizu, twari twicaranye ahangaha. Amasaha yose umaze muri wese? Ni uku nguku ugarutse wabaye. Iyo nitumye ndananuka. Ni uku nguku ubayeho se? Ni uku nguku. Abagabo barashaka kujya nkugaburira ukarya ugahaga ukabaho neza ukamera neza, wajya muri wese ukaza upima ibiro 10 ku biro 90 wapimaga, ariko wasanga atari wowe. Iyo nitumye ndananuka. Rero nkubwire, njye ntabwo twabana. Se sheri, iki ni ikibazo. None se uranyanga kubera ikibazo? Nako wajya unya gakeya. Iminota amasaha umaze muri wese wajya unya umubyinnyi ukahita uvamo kugira ngo utangana gutya. Mbese twabana gutya inka babyihanganira. Mbese ni uku nguku wavutse? Ni uku nguku. Kutagiye kwivuza. Imiti bamaga ntabwo yakoraga, ni uku nguku mbayeho. Wajya urya amapapayi se cyangwa ibintu inteja n'udusabune ugasigamo, ariko ukareba yuko ese ubu byagenda gute? Ngambwira nawe ubu byagenda gute? Mbwira. Ese sheri ushatse kumbwira ko ugiye kunyanga? Nyaguhe igikoma, amata, njye kuguteza inshinge, genda bigenza gute? Nkusi ubu ugiye kunyanga kubera indwara? Ntabwo nabana n'umugore urya nkawe. Ugiye muri wese ukaza wananutse, wapimaga ibiro 90 ukaza uri gupima ibiro 10, mbese ubu ngiye twabana kuko urabona ko ibintu byavamo. Ariko twabana, ikibazo ni ikibazo, ni indwara. Ni indwara. Reka nkubwire. Reka nkubwire. Urumva? Kuwa mbere ukanya, kuwa kabiri ukituma imisuzi yawe, kuwa gatatu, kuwa kane reba ibintu burimo, kuwa gatanu kugera ku cyumweru uri kwituma muri wese unanuka. Ubu ngubu usubiyeho wahita upfa. Usubiye ntabwo wahita upfa. Usubiye nk'inzoka ukajyayo kabiri ku munsi byagenda gute? Cyangwa gatatu ku munsi. Niba urya rimwe wari ufite ibiro 90 ugasigarana ibiro 15. Ugiye bwa kabiri uhita umera nk'umunyorogoto. Ariko ntabwo ndi kubona, haguruka. Haguruka ndebe. Haguruka ndebe. Ewewe. Se sheri ni indwara. Ewewe. Oya sheri ntabwo wansiga, uricara hano. Ntabwo wansiga, turakumana hano. None se uranyanga ngo bigende gute? Ntunge naba n'umugore urya gutya. Iyi ni indwara. Ntabwo ibi byakunda. None se uransiga ngo njye hehe? Nyereka nkubwire. Reka nkubwire sheri. Imana izakubumbira iwawe mugabo. Oya no se ntabwo wansiga. Imana izakubumbira iwawe mugabo. Nese ngo niba uninya rimwe gutya ukamera gutya, uramutse uneka byagenza gute? Ariko sheri iyi ni indwara. Iyi ndwara se bayita ngo ni sida. None se n'imburungu. Ariko njye nawe twari tumeranye neza. Reka nitahire, nigendere. Oya no se ntabwo wansiga, ntabwo wansiga. Cyangwa ngo nyoko. Mana none abagabo bose baranyanga. None se sheri uransize? Oya genda wa musenzi. Aba bagabo bose baransize. Sheri wagarutse. Si uko ko none abagabo bose baransize, noneho ndajya. Sheri wagarutse. Mana we, abagabo bose baranyanze kubera indwara. Sheri uko kuragiye? Kuko ndabigenza.